inshuti wakurikiye iyi nyigisho mu buryo bw'amashusho, ndakwifuriza gukura ukava kuri iyo ntambwe ya mbere ugatera intambwe. urabona ko tuva mu rupfu tukazamuka mu gukizwa, tukurwaho n'ubutumwa bwiza. Hanyuma mu gukizwa turigishwa, tugatezwa intambwe, tukagera ku kuba abigishwa, kandi tugatozwa kugeza ubwo tugeze ku ntambwe yo kwikoresha, bityo tugahabwa inshingano zo gukorera Imana, kandi ubwo tuba turi mu rugendo rujya mu ijuru. Ariko hari benshi bateshuka bakava muri urwo rugendo bakamanuka, bari barazamutse mu nshingano kuko Samusoni yari yaratumbagiye mu nshingano, ariko isi irongerera mukurura, ngira ngo urabona abo basubira hasi barimo bamanuka. Haranira rero kuba utera intambwe ujya imbere udasubira inyuma. Imana ibahe umugisha, izina rya Yesu.